Nongiye kubasuhuza cyane mwese mukurikira Investment Rwanda TV. Dutangiye isomo kwa kudoda season ya 13 episode ya 6 aho turi gukora iriba ryacu muri kureba hano. Iri ni iriba ry'ibishanja turigeze kure, ni ukuvuga ngo ahantu tugeze ni kure cyane kuko rigiye kurangira. Turimo turatera iyi modeli yacu y'ibishanja iri mu gatuza. Iri ni ryo riba turi kwiga, twatangiye episode ya mbere turi kata, turi kuriteranya akantu ko kandi neza. Nkubwira ati nimba ufunguye ino video ariko bwa mbere ifunguye, genda ushake episode ya mbere utangire aho twatangiriye. Ubundi neza ukora bakati y'umodeli imeze gutya niyo turi gukora. Niyo mpamvu mba nabagaragarije hano ryuzuye, hanyuma nkongera nkabereka ari turi kuryiga turi kurikora kugira ngo nibura ugire icyizere cy'uko uzabona ryuzuye rimeze nka gutya, atari byamenye byo kuvuga ngo si burandisuzura rimeze gutya. Wenda reka gutera n'amatsiko nkumare n'amatsiko hakiri kare, dore n'iringiri turi gukora. Ariko ubu ngubu hano riruzuye, turimo turarikora kugira ngo ubone inzira zose barikoramo kugeza ryuzuye. Kurikira neza akantu ko kandi ni Investment Rwanda TV. Reka dukomereze aho twagarukiye kugira ngo tureke gutinda, ariko mbere na mbere katoya turebe ibice byose twagiye ducaho dukora n'ibyo dusigaje. Ibintu by'ibipimo twarabirangije, riba ryacu nabigishe n'ukuntu baripima. Bapime riba ry'amaha yo gusiga, ugende muri episode ya mbere urebe urabibona ibyo byose twarabirebye twarari kase mwarabibonye. Hano ni muri episode ya mbere niho twatangiye turi kurikata. Hano ni modeli y'ibishanja twize ukuntu bayikora muri episode ya kabiri. Ugende ujye kureba uhere ku ya mbere ujye no ku ya kabiri ubyige. Aha rero ibi ni byo tugezeho, ni ukuvuga ngo iyi ntago ari episode ya gatatu, ahubwo ni uko buri episode ishobora kuza ari ndende wenda akazaho n'ibindi bice inyuma, ariko ibi nabyo ni amaboko urata kuza kubibona. Ibi byose urata kuza kubibona kugeza modeli yacu irangiye. Wowe icyo usabwa kurikira neza akantu tuguhaye ikaze kuri Investment Rwanda TV. Dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye, turasifura bebiroke amariba ya modeli zose kandi zigezweho. Si ibyo gusa, n'amakanzu turayakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo, kandi ikindi tunigisha online modeli zose. Mubwira ati ngwino hano kuri Investment Rwanda TV ukore subscribe ubone byinshi byiza kandi bigezweho. Turabakunda cyane kandi mubwira buri Investment Rwanda TV ndabakunda cyane mwese. Kandi dukomereze aho twagarukiye rero nta gutinda. Aho twagarukiye rero twari tumaze gukata iriya modeli yacu, tumaze kuyikata muri virizo rinde gusa, nuva ngo twa tutarayikata mu bishanje. Ubu noneho tugiye gufata bya bishanje twakoze, ibi ngibi twarabikoze. Nimba ufunguye video bwa mbere, jya kureba utangirire aho twatangiriye kugira ngo ubone ukuntu iyi modeli twayikoze. Kubera ko biragufasha cyane, iyi modeli twarayikase, dore ibi ngibi ni byo twakase muri episode yabanjirije iyi ngiyi. Naberetse ukuntu babikata neza. Ubu ngubu rero tugiye kubishyira kuri biriya bishanje. Ikintu dukora tubitengaho kuri iki, tukabitenga ku bubi bw'ibishanje. Hari ibishanja nyine bitagaragara, ni ukuvuga ngo hari ahatari turiya tuntu tugaragara ku bwiza tw'ibishanja, ahubwo tukajya ku bubi handi hatagaragara kabiri ho tubitenga. Ukagenda ugatenga ari kwa tundi twa kase, dore ni amaboko, aka ni akaboko kamwe, tugatengaho kuriya neza tugatera ipasi. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ntabwo uhita wihutira kujya gukata ibishanja ako kanya ngo uringanize n'iribaya nk'uko ubishaka. Hoya, ubikase byahambuka. Impamvu nkoresha iyi viruzorine, viruzorine ndahita nyiteraho kuriya nyine mu gipimo cy'igishanja nshaka gukata, icyo twasize muri virizorine. Nimara guteraho kuri iriya virizorine, virizorine iramfatira ibishanja ku buryo nimbikata bitari buhambuke. Noneho hahandi yakagombye guhambuka, ninjya kuhatera ku iriba ngashyiramo indodo, ntabwo nyine hari buhambuke bireba birangiye. Ariko mbese nihutira kubikata gutya ntarashyiraho virizorine ngo ibanze ibigorore, kandi ikindi virizorine iranabifatika bigorora neza ku murongo, biba bimeze nk'ibirimo stretch, birakurura ukuntu. Rero uramutse ubikase byonyine kugira ngo uzabishyire ku gipimo by'ikintu ushaka gukora byakugora. Niyo mpamvu ukata akavirizorine gutyo ukakomeka ukagashyiraho kakirambura neza kakabifata, noneho nyuma yaho ndaje kureba ukuntu tubigenza. Dore akaboko ka mbere ngasizeho, kandi ugerageze ubyegeranye kugira ngo bijyeho. Rero ni ukuvuga ngo ubundi mba nagiye nkabara kiriya gishanja cyose nkavuga ngo wenda akaboko kazaba gafite gatatu, amaboko abiri afite gatandatu, nkagenda mbipima nkavuga ati wenda ijosi naryo rizaba rifite gatatu, aho kuko riba ryigoretse buriya nagera nka kane, kugira ngo kuriya ryigoretse rizajyeho cyangwa gatanu, nkabara n'ijosi ry'imbere, nkabara n'iry'inyuma nyine amajosi ni abiri, nkongera nkabara na ka kantu k'imbere ku ijosi kaba gasongoye, nkavuga ati wenda bino bishanja byanjye ndakora ubuhagarike bumve na gutya bizajyaho. Noneho gutya nkagenda ntengaho ziriya virizorine twakase, zitengaho neza ku murongo kuriya zegeranye, kuko hari ukuntu umuntu azitatanya agashyiramo umwanya mo hagati ya virizorine n'iyindi, ugasanga tubuze ibishanja bitubanye bitoshye. Kandi ubwo twari twakoze ibishoboka byose kugira ngo turebe ko byavamo. Abantu twatangiranye iyi modeli mwarabibonye, icyo gishanja twakoze ni kinini cyane. Reba kandi ka kajosi k'imbere turagateraho kuriya, kano kajosi k'imbere turagashyiraho kuriya, ndetse dushyiraho n'ak'inyuma hariya, tubanza turebe tese biraza kujyaho.
ese nibiramuka byanze biragenda gute uko byamera kose bigomba kujya no ari akuruhande nsigaza akantu kakanya karakanya amasigaje ari akuruhande yibye niko kiramuka gashanje gasongoye ariko kakadana sisteme hano hageze nkabikurura neza ku buryo mbona bigiyemo rigahangaha naye warabibonye muri episode ya kabiri no twakoze ibintu bishaje wabonye igitambaro cyose twakoze uziko rubagarika rw'igitenge bwose hanyuma ubutambike bukaba nka 15 hashi ndumva ari nka 15 ngaye baze igitenge ukuntu aba ari kirekire muri abo buhagarike bwose tukabakora mu gishanje nawe ndebera akantu kavuyemo urebe kano kantu kavuyemo ibintu tugiye gukoramo byose ijosi ry'imbere iry'inyuma reba n'amaboko noneho igihe ukora n'ibitugu nabyo ukabigira ibishanje ku rutugu ni ukuvuga ngo ibi bishanje dukoze bitabyiyongeraho nawe uragerageza nyine ukabyongera ku buryo bijyaho kandi icyiza ni ukubyongera mu burebure kuko ubyongereye mu buhagarika nyine urabona gutya uburebure bwabyo gutya akaba ari bwo wongera kuko wongereye ubutambike byakugora hano ndagerageza nyine ndeba ukuntu ngegeranya neza kujya ndeba ko zino vizine zanjye zose zajyamo baze ntere urabona ukuntu tuyikoze ino modeli iyi modeli rero ntabwo ari modeli yoroshye hari abantu bayibona bakagira ngo ni agasempure kraho gusa ikintu kigora kuri iyi modeli ni ubuntu gutunganya bino bishanje ibindi byose byo ni ibisanzwe wenda no kuza kubitera ku iribaya biragoranamo gakeya ariko kubera ko nzabona nabikwereka kwanza nta nubwo biri bugorane kubera ko nibura ntegeze kumbwira ati bikore gutya na gutya uhita ubibona gusa nyine nubikora bwa mbere bizabanza nyine hajya bavuga ngo birabanza bikanyuzura umuntu ho gatoya gatoya ariko nyine ntabwo ari cyane nta birenze hano naho ndagerageza karako hagati imbere ngashyiremo hariya kuriya kandi mwabonye ko abantu mwari mutegereje isomo cyane cyane umuntu wari yasabye rero asomo ry'ukuntu bakora ikora rya kinyeshuri ukuntu bakata ikora na sankora n'ukuntu bakata ikora rikatiye rimwe ridafite sankora ibyo byose cyane cyane iryo kora rikatiye rimwe rikunda kujya ku myenda y'ishuri hari ukuntu umuntu afata nk'isoko wenda ry'imyenda wenda nko muri za 100 cyangwa 100 kubera ubwinshi bwayo ntabwo yagiye gukata ikora na sankora kuri buri mwenda keretse bawe musabye kenshi rero akenshi imyenda nk'iriya bahita bakata ikora rikatiye rimwe uyu munsi nasohoye isomo ribyigisha urebe isomo kwiga modeli urabibona ni agace nsohoye mu kanya uyu munsi ukibonera isomo umenye ko naryo narisohoye ibyo ndabikuri cyane kuko byakugira umumaro wenda ushobora kuba nta shati y'ishuri ugiye kudoda ariko no kubimenya nabyo ni ingenzi ujye uharanira kumenya ibintu byinshi rero iyo tumaze gushyiraho vizine zacu kuriya ikintu dukora turakata none tukagera kwakata rero ibintu byo nakubwiye ngo uramutse ukase nta vizine iriho byonyine biriya bishanje bitangira guhamba kubireba utari wanabishyira ku iribaya rero nawe wajya kubishyira ku iribaya kuri umurinda bikurura bitengaho neza bigahita binahambuka vuba vuba byihuse kandi kuriya biba byapfuye iyi virizarine irabidufasha ku buryo bidahambuka ku buryo biri buze kuza gufatwa n'urudodo rutuma bidahambuka ariko iyi virizarine n'ubundi yabirinze niyo mpamvu tuba tuyisizemo gutya nkubwira ati rero urabona ko kano ka episode ariko kakabanjirije ntabwo ari ibintu biba byoroshye ariko gahoro gahoro bigenda biza ibiba ryacyo rigomba kuzura akantu ku kandi turabikata kuriya naho tubakate ubu ngubu berekane ko dutangiye moderi yacu neza ubundi twageze kwa turi biragetse kwa turimo turakora byo kudubura icyakora wenda gukora ibishanje tubitangira naho ni ibintu bishyashya rwize ariko ibintu byo kudubura se ni ibintu bisanzwe ariko ni ingenzi ngo nabyo ujye gukurikirana neza akantu ku kandi kuko nitamara gutera iyi moderi ni nk'aho iriba rizaba ryoroshye ntabwo ibindi biri butinde cyane ubundi iyi moderi wenda niyo ibuguranemo gakeya hano uba ugomba kubikata witonze nta mpamvu yo kwihuta ngo usange ngo ukase nabi ngo urabihengetse ujya reba umukasi wawe nimba utyaye neza uratyaye kandi iyo waba utanatyaye ntabwo ibishanje waba uri kubikata ubikate ntabwo ari ngombwa ngo ubikate ubikurura ubirega kuko birahabwa byahita bihambuka uzi ko turiya tudodo umuntu aba yasizemo sinakubwiye ngo iyo udoze ahantu ntupfundike urudodo ubwo urudodo rurahambuka rero hano umenye ko najyaga mpfundika mbitangira hejuru nkongera gupfundika mbirangije hasi ariko urabona ko ahantu ndimo ndakata buriya zino ndodo zirimo nta hantu na hamwe hapfunditse harimo rero niyo mpamvu nkubwira ngo bisaba ibintu kubyitondera aka ni ka kandi k'imbere wakabonye ku iribaya aka ni ka kandi gasongoye kaba kari imbere n'umudi hagati na hagati turi kajya nko kwa konako gusa tujye gushyira kwa tuntu tw'umukara mu kanya nkwereke ukuntu mudashyiraho nkubwire n'urwo ari rwo ndaje mu kanya tubigereho kuko nta mpamvu yo kubikubwira tutarabigeraho nkuko icyo gihe ntabwo ngiye kugucanga
yewe ndanga gutuma utekereza ibindi bintu tutari wabona tugeza tubigereho namenye ibyo ari byo. Icyo nzitse ni uko turi hafi yabyo kubera ko nitumara kubikata nibyo bintu biri bukurikire ibintu by'amayipensi biza nyuma ya hano. Ntuzigere utera ipensi utarashyiraho bino bishyashya. Ipensi hari ukuntu zihengeka iriba rya zikari kurura ugasanga niba ari furomu yo mu gatuza arajya amabere zirahafurumye neza noneho wajya gukiraho ibishanja wenda bikananga. Cyangwa se ukabona hari aho wenda hagiye hikurura kandi ushaka kuharambura kugira ngo nuko ubitengaho bikanga neza neza kubera ipensi. Iyo ugasanga wenda nimba ari inyuma wenda ugasanga ipensi ntabwo ziri bugire ku bishanja. Ariko kubera ukuntu ziba zakuruye iriba zikaryigiranya kuri furomu ushaka ugasanga zikubangamiye gushyiraho iyi moderi. Niyo mpamvu ubanza moderi gutya ugashyiraho ipensi nyuma. Ariko ntabwo bivuze ko moderi zose ugiye gukora uzajya ubanza gushyiraho moderi ukagira ipensi nyuma. Hari andi mamoderi ubanza n'amayipensi akabanza akarangira ibintu by'amoderi bikaza nyuma. Ubundi biterwa na moderi. Biterwa na moderi uzagenda uzibona uko zigiye zitandukanye zose. Urabona ko hano rwose bimeze neza nuko atagusa ukaringaniza nta kindi. Reba kariya gashanja kandi gasigaye hariya. Ko gasigaye tugahita ko dukomeza n'isomo ryacu. Nimero yanjye WhatsApp ngiyaho hasi. Iyo nimero uri kuyireba. Reba ariko ku rumana nayo yanditseho WhatsApp group. Ubwo ngo uhita wibwira ikintu iyo nimero ikora. Iyo nimero ushobora kunyandikira ufite ikibazo icyo ari cyo cyose cyangwa igitekerezo cyangwa inyunganizi ariyo yose. Hari ukuntu umuntu avuga ngo njyewe wenda ndabona ibintu ukora ari sawa ariko ndashaka nanjye wenda kugiramo uruhare ukuntu. Birashoboka cyane ariko umuntu avuga ati ngiye mfite igitekerezo gutya na gutya byagenda gutya. Nta kibazo mvugisha kandi nabwo ushobora kuba hari nk'impano wibitseho nawe ushaka kugira ngo uyisangize abantu. Wenda ngewe ndimo ndabasangiza ibintu bijyanye n'ubudozi. Wenda wowe hari ikindi kintu ushaka cyangwa se wowe ukaba nawe ari ibintu bijyanye n'ubudozi ariko wenda ushaka gusohora nk'ikintu ntarasohora ukavuga ati nanjye wamfashije abantu bakabona nanjye kuri ino somo ko ndari bateguriye neza. Umva ibyo biroroshye cyangwa n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. None ikindi kintu rero sasa rero kiruta ibyo byose nuko aya masomo dore hano byose twamaze kubikata singa ibi birarangiye urabibonye. Ikindi kintu rero ni ukuvuga ngo nyandikira ngo ushyire muri groupe ujye ubonera amazina moderi zose n'amasomo agiye atandukanye yose ku murongo. Biba ari byiza kurusha kujya kuyashakisha hano kuri YouTube kubera ko hari igihe aba menshi wajya gushaka isomo neza neza kugira uzaregereho bikakugora. Ariko muri gurupe yose aba arimo ku murongo kutinda kuyijyamo niko uzajya ubona aho nzashyiramo nyuma yo kugiyemo. Ayo ndi gushyiramo ubu ntabwo uzayabona kikari uyijyamo ukayafatira na hakiri kare akajya ajyamo agusangamo. Hano rero ngiye gufata iki ni igipande cy'imbere cyo kwiribashya. Ngiye gufata iriya moderi y'imbere fata na kaka moderi gato k'imbere kandi urabona ko moderi z'imbere ni ebyiri ziri kumwe zigerekeranyije zose ngiye gufata zimwe kwa kasebyiri izo ngiye gutunganya hano. Ni ukuvuga ngo ngiye kubanza fata kariya gatoya nshyireho ka kantu k'umukara kano kantu bakita riba. Iriba urayigura baba bazicuruza. Nigeze kubigisha ukuntu bakora ngo iriba rijya gusa na derivire nkajya nshyiraho akandi kamoderi ariko nakushaka wagashyiraho kariya kamoderi najya gashyiraho kakadantiri. Ariko ntibivuze ko utashyiraho na riba. Ubundi byatangiye bashyiraho amariba nuko hari igihe abantu bashyiraho utundi tumoderi. Fata riba yawe ubanze uyishyire inyuma kuri aho wayirambuye nurangiza uyihinire imbere ku bwiza nyine hariya. Turi ni kuriya na riba hariya inyuma urabona ukuntu riba yacu igiyeho. Niba ukuntu riba yacu hari abandi baza kuyiramburira hari mvuga ngo ndabaza nyiramburire hariya hariya ifate paseri nini. Nyamara gufata paseri nini hano mfate ka karimba kandi kaba gahininye nk'iyorere ahubwo mpita nongera mpine nk'umuntu ugiye gukupa kuriya mpita nshyiramo akadodo. Ibi bintu urabibonye nimba twaratangiranye ibintu byo kwiga amasomo ntabwo bino bintu wabura kuba umenya ibyo ari byo kubera ko bisa n'ibyo tujya dukora mu gufunga ijosi ryo kumara ibashya. Ka karimba tujya duteyeho nubwo tubanza urudodo rw'inyuma tugahindurira imbere ariko gutera riba ni ibisanzwe. Nimba ubona biri kukugora baza ushyira akadodo kamwe nk'imbere wongere ubihindurire inyuma nabyo nzabibereka. Ariko ibi ni byo nyine bisawa bihita byihuta kubera ko udodo rugenda ari rumwe bigahita birangira. Akarimba k'imbere urabanza ukakarambura ko n'ubundi kaba kari imbere niko kazagaragara ko bwiza aho kari ak'inyuma ukakarekera gahinnye kuri akaba gahinnye noneho kongera ukagahina nk'umuntu ugiye ugakubira ku mwenda. Ariko ak'imbere gasesiyemo wanakaramburiyemo kugira ngo urudodo rw'inyuma nurucishamo hariya rugende rufata no kuri ya riba y'imbere. Niyo mpamvu umuntu akarambura kuriya ubanza ugakishaho urudodo kuriya. Ni ibintu byoroshye, ibi ni ibintu byoroshye rwose gusa nyine utabanje gutekereza neza ubu inzira birimo birakorwamo byakugora
byakugorusha kuzahotera de bakabona ntifasheho cyangwa se ukabona harahita afashe kandi n'itegeko mwiriba n'uyitera hose ifate neza urudodo rufate hejuru kuri riba rufate no hasi kuri riba iyo rutarutse ahantu riba iracomoka nyine ukabona moderi yawe nyine zisa nabi kandi ntabwo aba zisa nugera hano rero imeze nk'iyikata nawe urayikata ariko icyitonderwa umenye ko hano riba nyiteye hasi hahandi nyine hasongwe niho nyishaka honyine hari hejuru ntabwo nyashaka si ngombwa hari hejuru se ko wasesera muri ra moderi yindi y'igishanja kinini y'imbere hari hejuru ntabwo ari ngombwa ndayitera kuri uwo muzenguruko wo hasi honyine nyitere kuri aha hantu ngira nyigondeke neza ukuntu nyine neza umva ibi bintu sinzi ko nabikurura ngo mbikwereke neza gusa ugerageza wumve ko ndikukubwira n'iby'amashusho ari kuguha nawe ugenekereza urabibona kubera ko nugugeza gukora akaguni hariya nyine ukayikata uri kudoda nibwo uhita ubibona ukarambura kariya kariba k'imbere kuriya ukakarambikaho hariya wamara kukarambura ugahita ufata ino riba y'inyuma yindi ugahita uyihina kuriya igahita yirambikaho hariya noneho waza gucisha mu rudodo rugahita rufata kuri riba yo hejuru ukongera ukajya gufata no kuri riba yo hasi ni ukuvuga ngo hano bya bishanja byacu hahandi byakabaye biri buhambuke ndahafunze nsizemo urudodo ntago hahambuka burabirirangiye akazi ka buruza nyine rero gasa n'akarangiye ariko ntikarangiye neza ni ukuvuga ngo igisigaye vizine nyine igomba kujya mu mwenda ugahagarara niwo mumaro wayo rero irimo igomba kujyamo n'itegeko umwenda ukomeze uhagaraye kuriya ariko ikingiye reba hari aka kariba nahiniye amasinga kariya hikara gasoza ko nta kibazo ngo ndabiri mo imbere ku bubi ntabwo kagaragara icyongereza no kwihiniramo kuri iki ni ibingibi nashakaga byonyine nizere ko ubibonye kandi nawe wabyubahiriza neza kuko ibi ni ibintu byoroshye ni ukuvuga ngo hariya rero iki ni cya gipande cy'imbere ku iribaya mwakibonye hariya ndareba ku bwiza rero ni hariya inyuma nawe ugomba kureba ku bwiza no ku bubi kuko hari igihe udubuza igitepe gisa n'igitenge wakoresheje ukaza kubura ku bwiza kuko hose haba hameze nk'hasi ariko warangiza ugafata ya moderi yacu imbere rero ukabanza ukayishyiraho kuri ariya ku ijosi turabona ko isi ijyaho neza ko harabikase bino mwarabibonye niyo mpamvu umuntu ufunguye ino episode bwa mbere reba ko aka moderi ka kabiri maze gukata mu kanya ndahite ngasasekamo kuriya noneho rero urebe itandukaniro ni ukuvuga ngo hariya ndateraho riba nyuma ariko hariya muri kiriya ka moderi nyiteyeho mbere kubera ko ntabwo ndibuze kubona ko nyiteraho nyuma uraje ubona ukuntu bateraho iriya riba hari ahandi biratandukana na hano ndabaza minimo kabiri kuriya kiriho ikimenyetso hagati na hagati kugira kariya ka moderi ko hagati menye ngo hagati na hagati kari bugeni hehe kuko hari ukuntu ugereranya ukahabona ariko kubera ko wabonye rigaburiye amaso kugereranya ntabwo ari ibintu byatuma ubyizera cyane ijana ku ijana ahubwo kugira ngo mbyizere neza ntashidikanya ndahina kabiri kuriya nimara guhina kabiri mutekeramwe akagwa mboni hagati na hagati hariya rero ugomba kubikora kuriya ukareba hagati na hagati ngo ni hehe hagati na hagati ni ahangaha nsize ngo rero noneho njye kujya natengaho iriya moderi yacu ni ukuvuga ngo iriya moderi iyi ndende ntabwo nkeneye kureba hagati na hagati ngo ni hehe ndareshye cyariya ku mpande hagere ku ntugu neza hariya ku ruhande nako hariya nyine hatangirira gutera amaboko ari amaboko nyine yo gutambika niho ndi ndahageza nyine hejuru mvuga ati wenda hagati na hagati nshaka kuhagereranya wenda nkageza nka hariya kuriya neza nta kibazo icy'ingenzi gitumye nshyiraho hagati na hagati kaza nkikwereke ni kano kwa moderi aka ngaka ibintu byo ku mpande ndamera nk'aho mbigabanyije reka nta kibazo ibintu n'ubundi biba birimo imbere byo kuvuga ngo reba ngo dodo rupfunditse ngo ndugeze gutya ntago yahambuka n'ubundi irimo hariya nk'imbere yihishemo nta n'ahantu izongera guhurira no kuba yahambuka n'ahantu yahurira n'impanuka zo guhambuka kuko reba ahantu nyisesetse irazamukamo hejuru kandi iyo ndi bukenereyeho haraza gufata pasiteri nka santimetero wenda nako nkaharenga ngo wenda nka santimetero nka tungahe kugira ngo ngere aho riba yatangiriye hariya ngenda bigira kuriya neza kuri ako murongo kariya ka moderi ngo asesekemo kuriya sasa rero mbone fungira moderi yacu hariya ku ijosi ngiye kuba adafungira moderi yacu hariya ku ijosi ntabwo ari itegeko kuko ariko moderi ko hagati kazamuke kagere hejuru ku ijosi hujya icya mbere ni uko kaba gacyongeyemo hariya reka tubarane mu kanya mu kepisode ka karindwi nkubwira ngo ureba neza ukuntu moderi yacu turi kuri karangira kandi ngo tujye gutera riba bitandukanye n'uko twateye iya mbere bayi bayi murakoze naho mu kanya ndetse muri rwanda tuvi ndabakunda cyane mwese tuguhaye ikaze kuri vesi medi rwanda tivi dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifura bebiroke amariba ya moderi zose kandi zigezweho si ibyo gusa n'amakanzu turayakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi ikindi tunigisha onurayini moderi zose nkubwira ati ngwino hano kuri vesi medi rwanda tivi ukore sabusikarayibu ubone na byinshi byiza kandi bigezweho turabakunda cyane.